Radio bbc gahuza miryango ivugira irondere kuri metero 1 mirongo n'imwe na mirongo ine n'imwe no ku mirongo ya fm mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbc gahuza akadom com ni saa kumi nigice ku isaha mpuzamahanga ya jmt ni saa kumi nebyiri nigice ku isaha yo mu rwanda no mu burundi muri situdiyo muri kumwe na jacques niy'itegeka izi ni ngingo z'ingenzi zigize aya makuru ubucamanza bwo mu bufaransa buravuga ko bwahagaritse iperereza ku byaha bya jenoside bwakoraga kuri karise mbarushimana wahoze hari umunyamabanga bikorwa mu mutwe wa fdrl urwanya leta y'u rwanda umubare w'abanyesudani bahunga intambara mu gihugu cyabo bajya mu rwanda uragenda wiyongera gahoro gahoro ngo ariko kuhagera ntibiborohera Kuva muri sudani kugera hano mu rwanda byari bigoye kandi twagize ibibazo mu muhanda kubera ko twese nta mpapuro twari dufite turajya no mu burengerazuba bw'u rwanda aho umuryango arcos urengera idukikije uteganya gutera ibiti bigera kuri miliyoni sheshatu birimo ibiti bya gakondo bitakiboneka muri gahunda yo kubungabunga imisozi ikomeje kwangirika tubafitiye n'ikiganiro c'ubuga rw'imikino muri we mwesi ikaze muri aya makuru yo kuri wa mbere turi ku itariki ya 14 m 4 z'ukwezi kwa cumi ayo makuru ku buryo burambuye ni mu kanya ni nta hera dukunda maze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi igihugu cya israel cyise igitero cy'umuguhe hezbola cyahitanye abasirikare bayo bane ikigoye kandi kibabaje mu gihe iri kwirakora amatohoza ku kungene duhone yaciye mu byahumye ubuhinga buhanitse bwabo bwo kwirinda ibitero byo mu kirere igitero cejo cabereye ku kirindo kiri mu buraruko bw'igihugu nico gitero cyo mu gwi ushigikiwe na iran kiguyemo abantu benshi muri israel mumaka urenga ingwano itanguye ingabo za israel zabandanyije ibitero vyazo muri gaza aho bivugwa ko abantu 10 bishwe mukigo gitank ifungurwa kiri mu ikambi y'impunzi inkuru ya ya muva mw'ikambi y'impunziaumushikiranganji wingabo wa isiraeli yoagaand yasuye ikigo cya gisirikare gikorerwamo imyitozo kiri ku birometero mirongo itandatu na bine uvuye ku mupaka wa ribani kugira ngo yiyumvire ubwe icyo abasirikare bari bahari bavuga kuri icyo gitero cy'indege itagira umudereva cyashoboye kubageraho nta ntanabaza bumvise yavuze ko isiraheli iri gukora iperereza ry'ukuntu byagenze kandi ko bagiye gushyira ingufu mu kureba uko birinda ibindi bitero nk'ibyo mu gihe isiraheli ikomeje kurwana ku mpande nyinshi abashinzwe ubuvuzi mu gace kayoborwa n'abanyepalisitine baravuga yuko hari igifaru cya barashe n'indege ndetse itagira umudereva irasa ahantu abantu bari bakoraniye bagiye gufata ibyo kurya ijabariya mu majyaruguru ya Gaza. baravuga yuko abana n'abagore bari mu bahasinzikariye igisirikare cya isiraheli kiravuga yuko kiri kureba neza ibyo byavuzwe uko byagenze hambere ariko cyavuze yuko cyari cyongeye kuhohereza abasirikare kujya kurandura abarwanyi ba bari bahari ishirahamwe mpuzamakungu ritabara kwahuje ryo muri libani rivuga li ko abantu cumi n'umunani bishwe mu gitero kidasanzwe cagabwe na israyeli mu buraruko bwa libani igitero cibasiye akarere ka ayatu kagwiriyemo abakristo umugwi wa hezbola wavuze ko imigani ikaze n'ingabo za israel ibandanya mu bumanuko nyuma y'aho uwo mugwi urasiba ibisasu bya Rutura ku ngabo zayo zari ko ziragerageza kujya bukuru bibe umukuru w'igisirikare cya israel general hese hareb yiyemeje ko dorone za hezbola zibasiye ikirindo cya gisirikare gikorerwamo imyimenyerezo zikica abasirikare n'imiburiburi bane cyari gikomeye muri israel ibinyamakuru vyo mu butaliyano bivuga ko umugwi wa mbere w'abimukira bafatiwe mu mazi mpuzamakungu wajanywe mu bigo vy'ubutaliyano bisuzuma ubusabe bwabo biri mu gihugu ca albaniya umushikiranganje wa mbere wa albaniya n'w'ubutaliyano edi rama na georgia meloni basinye amasezerano mu kwa cumi na kumwe yari mu mugambi utavuzwe ko rumwe wo kugabanya abinjira bava muri afrika baciye mu nyanja byitezwe ko abo bagabo bashika ko abagabo bashika ku bihumbi bitatu bazohora bajyanwa muri ibyo bigo buri kwezi abana abagore n'abafise intege nke bazoguma bajyanwa mu butari amashyirahamwe aharanira agati na muntu aribaza nimba ubwo buryo butanga butanga uburinzi bukwiriye ku basaba ubuhungiro mwumva ni bibisi gahuzamiryango muri Zimbabwe habonetse abantu ba mbere banduye ibihara by'inkende ishyirahamwe rishinzwe amagara y'abantu ku isi oms ryaratangaje icyo kiza nk'ikibazo cyihutirwa gihanze amagara y'abantu ku isi mu gihe iyo ngori bandanya ikwirakwira abantu barenga ibihumbi ijana baremeje ko barwaye n'impfu zirenga amajana na mirongo itatu mu bihugu birenga ijana na mirongo ibiri na bitatu byo ku isi ni nkuru yashingaye inyoka mu mwiji ujya marke niyo nkuru ubushikiranganji bw'amagara y'abantu bwatoye abantu babiri banduye iyo ndwara y'ibihara vy'inkende uwa mbere n'umuhungu w'imyaka 1 wo ku murwa mukuru harare uwa kabir n'umugabo w'imyaka 240 wo mu bumanuko bwa zimbabwe bose baherutse gufata ingendo hanze y'igihugu bariko baratora imitende aho bariko baravurirwa mu bibanza vya bonyene vyo mu ngo bavamwo zimbabwe igize igihugu ca 16 co ku mugabani wa afrika kibonetsemwo umugara w'indwara y'ibihara by'inkende nk'uko bimenyeshwa n'igisata mpuzamakungu c'amagara y'abantu abantu 5 ni bo bamaze kumenyekana ko bayanduye nabo 32i bo bamaze gupfa bivuye kuri iyo ngwara uyu mwaka mu gihe amajana y'impunzi zo muri sudani babandanya kwisuka ku mupaka bihana n'igihugu kibanye ca chad umunsi ku munsi sofia azwi ku izina ry'ubwami nka dacisi wa edinburakaba ari umugore w'umuganwa edouard muri umuna w'umwami w'ubwongereza chalice yateye akambo y'uko hoshigwa ingufu nyinshi mu gutabara abari mu kaga muri kariya karere sofia yaragendeye ubwo rubibe anavuga ko amakuba ahari adashobora gukemurwa n'amashyirahamwe y'abagira neza yagabanirijwe uburyo abanyasudani barenga amajana ibihumbi amajana atandatu barahunze ingwano ubu bakaba baba muri cadi kimwe mu bihugu bikenye cyane ku isi agashimwe kitiriwe nobel ku bijyanye n'ubutunzi kahawe abigisha muri za kaminuza batatu bagerageje gusigura igituma ibihugu bimwe bitunze ibindi na byo bigakena bavuga ko ibihugu bifite inzego zihuriwemo na bose aho abantu bose bitabira ibikorwa bya politiki bikunze gutunga cyane bihushanye n'ibihugu bitwarwa nakagwi gato k'abantu batoratoranije kenshi usange ibintu bicumbagira daron asemoglu simon J johnson na james robinson barerekanye kandi ko ubukooi bwakunze guteza ku butunzi bw'igihugu ku kiringo kirekire ariko busa vuaksuvuguruza ivyo vyiyumviro vyabo jack burakoze nina iradukunda kwiyo ncamo cy'amakuru amakuru ku buryo burambuye yerekeranye n'akarere ka bigari reka tuyahere mu bufaransa aho karikisite mbarushimana umunyarwanda yahoze hari umunyamahanga nshingwabikorwa wa FdR ni ishyamba zirwanya leta y'u rwanda senare mpanabyaha mu Bufaransa yahagaritse amatoza yamukoraho kuva muri bibiri na cumi ku byaha bya jenoside abaye mu rwanda muri mirongo 9 a 4 sentare ivuga ko itaronse ibyagiriji bikwiye byotuma irengutsa imbere y'intahe uwo yahoze hari umukozi wa onu ni inkuru ya mugenzi wanje alain majesite barenga ari buruselli mubibiri mu guhandiko rw'umurwi w'amatohoza ya sentare mana vyayipari mu bufaransa rwagiye habona itariki icumi na zibiri z'uku kwezi kw'icumi ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane uwo mugwi uvuga ko wabuze ibyemezo simisiga misiga byotuma karisi mbarushimana arenguzwa imbere ya sentare ku byaha akurikirana ubwoko bya jenoside yagizwe ibyaha bya jenoside yakoreye mu rwanda mu mirongo icyenda na kane igihe ari umukozi w'ishyirahamwe mpuzamakungu onije jo iterambere ku isi pnide ibyo we yamye ahakana umuburanira laurence gahapin aganira na bbc gahuzamiryango yavuze ko mu myaka cumi n'inama atohoze amaze senari yabuze ibyemezo buryo ibona ko ibyo wagirizwa bitagira ishingiro reka n'abo umuryango wiwe baremeze ayo makuru Valante akayenzi umwe mu bamwegereye avuga ko iyo nkuru yabashimishije icyo twakuramo ni uko bikomeza kugaragaza uburyo imanza zimwe na zimwe cyangwa se ibirego bitandukanye bitangwa na leta y'u rwanda ku bantu benshi batavuga rumwe nayo ari ibirego biba bivanzemo impamvu za politiki aho kuba ibirego bigamije gushaka ubutabera yamara mu miryango y'abacukacu mu bitwariye karisitema rushimana mu faransa naitwe hishari gisagara ababuranira avuga ko bibabaje agatagashavu agata agashavu ku butungane bw'ubufaransa bwitegwa amatoronza nk'ayo y'abagizwa jenoside

aha ngifite icyizere cy'uko mu bujurire ko hazabaho ubujurire noneho agakomeza agakurikiranwa kalixemba rushimana yahoze akoreshe amwe mpuzamakungu rigihe r'iterambere pinide mu rwanda mu mirongo icyenda na kabiri mirongo icyenda na kane yahawe amabanga yo gutwara igisata cy'abakozi mu gihe abakozi b'abanyamahanga bari bamaze gusubizwa iwabo ni muri icyo gihe abatari bake bamwagirije guha imidugashyiramwe mpuzamakungu oni ngo yifashishwe n'intera amwe n'icyo ari cy'icyo gihe mu kwica abatutsi ikindi yagirijwe ni uruhara rugaragara mu rupfu rw'abantu mirongo itatu na babiri barimo abakozi b'iryo shyirahamwe bari baguriye mwabo bwo mu bwoko bw'ab

yirahe muborandese peyi yasanze idapisi ibyemezo bikwiye kugira imurengutse ku byaha inyeshamba za efuperi zakoreye muri repubulika ya demokarasi ya kongo asanzwe abana mu gihugu cy'ubufaransa kuva mu bihumbi bibiri na gatatu aho ahaba yidegembya aho n’uburenganzira bwo kuhaba nk'impunzi kuva mu bihumbi bibiri na gatatu iburusere mubigiyi ane majestere barenga umubare w'impunzi z'abanyesudani mu rwanda zihunga intambara mu gihugu cyabo ukomeje kwiyongera minisiteri ishinzwe ibibazo by'impunzi mu rwanda ivuga ko impunzi zirenga magana abiri na mirongo itanu ziva muri sudani zahawe guhungira mu minsi ya vuba mu barenga magana ane bamaze guhungira guhungira mu rwanda igihugu cya sudani kiri kure y'u rwanda kandi ntibihana imbibi ariko se niki cyatumye haba banyasudani barenga barenga ibihugu bahana imbibi bagahungira mu rwanda u rwanda ruvuga ko gahunda yo kubafasha kwigira bihangira imishinga y'iterambere yatangiye bari mu nkambi ya maha icumbikiye impunzi zirenga ibihumbi mirongo itandatu benshi muri bo bakaba baturuka mu burundi na repubulika ya demokarasi ya kongo umunyamakuru wa BBC yiwe w'ubujyana yarabasuye adutegurira inkuru ikurikira ni muri resitora y'impunzi ziva muri sudani imbere mu nkambi ya mahama barakina amakarita bagerageza kwibagirwa ingorane bahuye nazo mu nzira bava sudani baza mu rwanda abubakare ni umuyobozi wabo kuva muri sudani kugera hano mu rwanda byari bigoye kandi twagize ibibazo mu muhanda kubera ko twese nta mpapuro twari dufite benshi babuze pasiporo zabo kubera intambara kuva sudani kugera sudani y'amajyepfo na uganda byari bigoye mu muhanda benshi ntibari bafite amafaranga yo gutanga ku mihanda ndetse n'ingorane zo kutamenya ururimi ubu hatangiye kurebwa uburyo bashobora kwinjizwa muri gahunda yo kwigira isanzwe ikorerwa impunzi mu nkambi aha impunzi zirimo iz'abanyesudani zirahabwa amahugurwa yo kwihangira imishinga ibyara inyungu sudani iherereye mu birometero ibihumbi byinshi ni inahana umupaka n'u rwanda uburyo bwo gufasha impunzi kwigira butanga icyizere ku mpunzi zitari nkeya byanashoboka ko ubu buryo buri mu bikurura benshi mu gufata icyemezo cyo guhungira mu rwanda ni ureduini haruni ni impunzi yo muri sudani nahise mu rwanda kubera ko ari igihugu gifite umutekano kandi aya mahugurwa ari mu rwego rwo kwigiza impunzi muri gahunda y'ubucuruzi ariko mbere yo kuduha igishoro barabanza kutwongerera ubushobozi mu gukoresha amafaranga neza tukabaha rwiyemezamirimo bashoboye gukora ubucuruzi mu buryo busobanutse So how to bamwe mu bamaze igihe muri iyi nkambi bamaze gusogongera ku nkunga z'imiryango itegamiye kuri leta cyangwa se inguzanyo zitangwa n'ibigo by'imari ubucuruzi bwabo mu nkambi bumaze kwaguka umuryango karitasi rwanda uri gushyira n'abanyasudani muri iyo mishinga emabule wilson ni umukozi wa karitasi iyo bazirangije bakora bizinesi purane ubundi tukabaha amafaranga yo kuba bakwifasha mu gukora umushinga aho tubaha ibihumbi magana inani by'amanyarwanda rero nka Rwanda karitasirwanda amafaranga turabaha bakiteza imbere ntabwo tubasaba yuko abayagarura umubare w'impunzi ziva muri sudani abagabo n'abagore muri iyi minsi uri kwiyongera cyane benshi mu mpunzi muri iyi nkambi ya mahanga bava mu burundi no muri repubulika ya demokarasi ya kongo ibihugu bifite umuco udatandukanye cyane n'uw'abanyarwanda nta gushidikanya ko ku banyasudani bo bitaboroheye uyu ni minatala mohamed hassan ikibazo uh, gikomeye ni byo kurya kuko ibya hano bitandukanye cyane n'iby'iwacu kubona ibiryo by'iwacu ku isoko ntibyoroshye na none amasoko ari kure kandi niyo bibonetse biba bihenze ikibazo cy'ururimi nacyo kiratugora kumvikana n'abene gihugu ikindi ntibumve impamvu dutsimbarara ku buzima bwite njye nk'uwisilamu nambara hijab buri gihe ubona batabyumva iyi nkambi irimo impunzi zirenga ibihumbi mirongo itandatu zituruka mu bihugu bitandukanye bahunze intambara n'ubwicanyi icyizere cyabo ni ukubona umutekano ugaruka bagasubira mu bihugu byabo ive bucyana bibisi gahuzamiryango mu nkambi ya mahanga mukomeje kumva gahuza gahuzamiryango muradukurikira kandi kuri kisoro fm mu majyepfo ya uganda tugeze ku isaha ya saa kumi n'ebyiri mirongo ine n'itandatu ku masaha yo mu rwanda no mu burundi muradukurikira kandi kuri fesibuke live noneho mu burengerazuba bw'u rwanda impuguke mu mihindagurikire y'ikirere zemeza ko kugarura ibiti gakondo byacitse byafasha kubungabunga imisozi ikomeje kwangirika bikomeye kubera imvura nyinshi gwa muri bimwe mu bice by'u rwanda umuryango albertin rift conservation society arcos urengera ibidukikije uvuga ko bimwe mu bimera bitakiboneka biri mu byatumye urusobe rw'ibinyabuzima ruhungabana uyu muryango umaze gutangiza umushinga wo kuvugurura amashyamba ku gace k'imisozi miremire kazwi nka krete kongoni mu murengerazuba bw'u rwanda kandi ngo intego ni ukugarura ibiti gakondo byahoze kuri iyi misozi ubu bikaba byaraciwe n'ibikorwa bya muntu umunyamakuru wacu jean claude mwambutsa yanyarukiyeyo maze adutegurira inkuru ikurikira ni ukugira ngo ibi biti cyane akenshi bikunda kurwanya isuri mu mirima kuko hari imikingo igenda iriduka alice ishimwe umwe mu bakozi bashinzwe kwita ku buhumbyiro bw'ingemwe z'ibiti zizifashishwa mu gusubiza ubuzima ku ruhererekane rw'imisozi miremire izwi nka claire de Niri ni umushinga mugari wo kurwanya isuri kuri iyi misozi ikunze kwibasirwa n'ibiza mu gutera ibiti ngo hazibandwa ku bya gakondo byahoze aha ariko byaciwe n'ibikorwa by'abantu dr amani Mabano impuguke mu buhinzi n'imihindagurikire y'ikirere ni we muhuza w'uyu mushinga uzakorera mu karere ka rutsiro na ngororero noneho usa hegitari ibihumbi makumyabiri na kimwe z'ubutaka buhingwaho n'abahinzi hariho gutera ibiti no gukora amaterasi mirongo itanu ku ijana bizaba bigizwe n'ibiti gakondo kubera ko ibiti gakondo ni byo byahoze ahangaha bifite ukuntu bibanira neza ibindi binyabuzima biri hano birenge ku kuba twatera ibiti ahubwo bigyeno ku bindi binyabuzima, bi, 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 binyabuzima. mikorobe nyinshi zidufitiye akamaro ariko hariho kubera ko tutazibona hariho abantu bataziha agaciro dushaka yuko ziriya mikorobe nazo zibungabungwa dutera ibiti zabanye nabyo kera noneho tubigarure bikomeze kubaho neza nk'umusave umuvumu imikore imyanya imigote imishwati ni umushinga uzamara imyaka mirongo itatu ukaba ukoresha iryango igera ku bihumbi mirongo ine mu turere twa rutsiro na ngororero muri rusange uyu mushinga ngo uzafasha abiganjemo abahinzi batari hasi y'ibihumbi magana abiri mbere tutari twatangira ibi bikorwa amazi yangizaga imyaka imyaka ikagenda abantu ntibabona umusaruro bizahinduka kuko bari guteraho ibiti bagateraho ubwatsi bw'urubingo umusaruro wabaga mukeya ariko ubu ngubu twiteze ko tuzabona umusaruro mwinshi kuba benshi ari abahinzi ni nayo mpamvu bigishwa gukora materase ahingwaho twamaze kubona yuko udashobora kubungabunga ibidukikije byangirizwa n'umuntu udafashije umuntu kuva muri ya mikorere ituma yangiza bya bidukikije rero iyo tubahaye akazi mu mirima yabo bikorera tukabaha imbuto hariho no gutanga umusanzu kuri gahunda y'igihugu ndetse n'umuryango w'abibumbye wo kuba twarandura ubukene no kurwanya inzara n'imirire mibi no uyu si wo mushinga wa mbere wo kurwanya isuri haterwa amashyamba ugeze muri aka gace ariko ikibazo cy'isuri cyabaye ndanze none se uyu wo uzanye iki gishya nk'abahinzi dukorana ubu ngubu tubashyira mu matsinda twita amatsinda y'inshuti z'ibidukikije noneho tuzabana na bano bahinzi kugeza igihe umushinga uzarangirira bizatumabo bakomeza gukora ibyo arukosi yakoraga igihari kubera yuko bazaba barabonye ubumenyi bukwiriye noneho bakamenya baka akamaro ko kubungabunga ibidukikije noneho bakumva n'ingaruka zo kubifata nabi ibikorwa byo gushakisha ubutunzi n'iterambere bitungwa agatoki nk'imwe mu mpamvu ziyangizwa ry'ibidukikije aha rero ngo ni hamwe muhagomba gushakirwa igisubizo Dr Sam kanyamibwa ni umuyobozi w'umuryango ushinzwe kurengera ibidukikije Arcos. si bitewe hari n'ukuntu usanga ibintu byo gucuruza wenda tuvuga ngo biraryoshye ugasanga nibyo bidushuka baba bashaka kubaka ugasanga bashaka gushyiraho amapave n'amakaro uko ibibazo tuzise uru rugo uru nuru bibutse ko bagomba gutera igiti hari igihari hari inzira iracyari ndende kugira ngo koko imyumvire kuri buri muntu wese imugereho im turebe ukuntu urwanda rwacu rwahangana n'imihindukire chile, 'ikirere dufite muri rusange umushinga ngo urateganya gutera ibiti bigiya kuri miliyoni esheshatu birimo icya kabiri cyabyo kizaba kigizwe n'ibiti bya gakondo byamaze gucika burundu hazanaterwa ibiti by'imbuto ziribwa mu rwego rwo kurwanya imirire mibi ndetse n'ibiti bisarurwa vuba bikenerwa mu buzima bwa buri munsi bw'abaturage ariko byose akarebwa ibishobora kubanira neza ubuhinzi ndetse no kurengera ibidukikije jean claude Mwabutsa mwagutsa gahuza gahuzamiryango mu karere ka rutsiro bibisi gahuzamiryango reka noneho mwumve icyo tubahishiye mu runana rw'ejo mu kiganiro n'ana cyo wa kabiri twabateguriye reka ntabwo ari ukwiha ahubwo ni ukwiha usiga mu gitondo ubunyoni bw'ikivuga ngo unani mugoroba abantu bamaze kugera mu nzu nabo ukayisiga abaha mwaramutseho komeza ntiduhejeye bwakeye rureme dore re dore re dore re dore re dore ni wowe ngewe rwose kutangaye se wumvaga ntagera wawe rureme murambonera ni saa kumi n'ebyiri na mirongo ine n'itanu kuri bibisi ubu noneho ni umwanya w'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino uyu munsi mwateguriwe kandi mugezwaho na ive bucyana mwiriweho neza mwese abateze amatwi bbci amakuru y'imikino nyahere mu mukino wo gusiganwa maraton umunyakenyakazi ruth chepetich yanditse amateka y'isi yo gushyiraho agahigo gashya mu gusiganwa marato mu isiganwa ryabereye shikago ku munsi w'ejo uyu mukini y'imyaka mirongo itatu yasize abandi akoresheje amasaha abiri iminota icyenda n'amasegonda mirongo itanu na rindwi aca agahigo kari karashyizweho n'umunyaethiopiya kazi tix asefa Chepungetich yashyizemo intera y'iminota igera kuri ibiri Chepungetich ni umugore wa mbere wirutse marato mu masaha abiri n'iminota icumi agahigo ka sefa muri marato ya berere bibiri na makumyabiri na gatatu kari amasaha abiri iminota cumi n'umwe n'amasegonda mirongo itanu n'atatu kepu ngedic yatwaye umudari wisi muri marato muri bibiri na cumi n'icyenda insinziye ni iya gatatu i Chicago aho yabuze amahirwe yo guca agahigo ka mugenzi we burigide krosireyi habuzeho amasegonda cumi n'ane gusa hari muri bibiri na makumyabiri na kabiri muri afurika mu mupira w'amaguru imikino yo guhatanira itikye y'igikombe cya afurika kizakinwa umwaka utaha mu gihugu cya marok ikipe ya nigeria yari yaheze ku kibuga cy'indege cya r abrak cyo muri libiya kuva ku cyumweru yiyemeje kudakina umukino ifitanye na libiya ku munsi wejo nyuma yo gufatwa nabi kuva yagera muri libiya nk'uko abayobozi b'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru muri nigeria babivuga mu itangazo iryo shyirahamwe ryashyize ahagaragara mu gitondo kuri uyu wa mbere rivuga ko abakinnyi biyemeje kutazakina uwo mukino n'abayobozi bakaba bari gutegura uko ikipe yasubira muri nigeria nigeria ivuga ko kuva yagira muri ribiya yabuze abayakira ko ribiya itanabahaye imodoka yo kubavana ku kibuga cy'indege kubageza kuri hoteli ahari urugendo rw’amasaha rw'amasatatu amakimbirane hagati y'ikipe y'igihugu ya nigeria na Libya yatangiye mbere y'umukino w'umunsi wa gatatu w'amajonjora nyuma y'uko Libya ishinje nigeria kuba yarabatwaye ibigambiriye ku kibuga cy'indege cya pote hakote mu gihe indege yabo yashoboraga kugwa ahitwa uyo kandi ko nigeria itabahaye bisi yo kubatwara pote hakote urugendo rufite ibirometero ijana na mirongo itatu nkivuga kuri iyo mikino kandi ikipe y'uburundi yaraye itsinzwe na burkina faso ibitego bibiri ku busa i Salaam ejo kwa kabiri u rwanda ruzakira Bene i kigali nyuma yo gukubitwa muri bene bitatu ku busa ku wa gatanu w'icyumweru gishize mu makipe mu karere kandi tanzaniya ku munsi wejo izahura na repubulika ya demokrasi ya congo mu mukino wa mbere wazihuje ikinshasa kongo yatsinze kimwe ku busa ni mu gihe uganda izakina na sudani y'epfo umukino wazihuje muri iryo tsinda mu cyumweru gishize uganda yari yatsinze bibiri ku busa kenya yo imaze guhura na kameruni inayirobi umukino urangiye kameruni itsinze kenya igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Boris eno ku munota wa mirongo itandatu na gatatu w'umukino soleze muri tenisi novake jokovici yabuze amahirwe yo gutwara igikombe cye cy'ijana mu mukino wa tenisi nyuma yo gutsindwa na yannikisina ku munsi w'ejo mu mukino wa nyuma w'irushanwa rya shanghai masters sina w'imyaka 3 uri ku mwanya wa mbere ku isi yatsinze sete eshatu ku busaza amanota arindwi kuri atandatu arindwi kuri ane n'atandatu kuri atatu jokoviki w'imyaka mirongo itatu n'irindwi yari afite intego yo kuba umukinnyi wa gatatu ku isi ugejeje ku bikombe ijana nyuma ya Jimmy ekonawuzi wagize ibikombe ijana n'icyenda na roger federa watwaye ibikombe ijana na bitatu aha ni naho soreje amakuru y'imikino na rimwe abateguriye yindi yizewe muricyaga urakoze y'iwe bujyana kuri ayo makuru y'imikino atigeje ku saha ya saa kumi n'ebyiri na mirongo itanu n'irindwi n'amasegonda mirongo ine n'atanu mbere yo kubasezeraho reka nongere nsubize akanya nina iradukunda atugezeho amwe mu makuru y'ingenzi avugwa muri bibisi muri kano kanya igihugu cya israel cyise igitero cy'umuguhe hezbola cyahitanye abasirikare bayo bane ikigoye kandi kibabaje mu gihe iri kwikora amatohoza ku kungene dwone yaciye mu ryahumye ubuhinga buhanitse bwabo bwo kwirinda ibitero byo mu kirere igitero cejo cyabereye ku kirindiro kiri mu buraruko bw'igihugu nicyo gitero cy'uwo mu gushyigikiwe na Iran kiguyemo abantu benshi muri israel mu mwakurenga ingwano itanguye mu gihe amajana y'impunzi zo muri sudani babandanya kwisuka ku mupaka anagiugu kian ca cad umunsi ku munsi sofia azwi kuizina ry'ubwami nka daches wa edinburg akaba ari umugore w'umuganwa edwar muriumuna w'umwami wubwongereza yateye akamo kuko hoshirwa inguvu nyinshi mukaga muri karere ibinyamakuru vyo mu butaliyano bivuga ko umugwi wa mbere wabimukira bafatiwe mu mazi makungu wajanywe wajanywe mu bigo bisuze mu busabe bwabo biri mu gihugu ca albaniya umushikiranganje Albania no nwubutaliyano edi rama na georgia meloni basinye amasezerano kwa 11 yari mu mugambi ko rumwe wo kugabanya abinjira bava muri afrika baciye mu nyanja Jacques Urakoze Nina Ira Dukunda iradukunda ntdusozeje amakuru yacu yo kuri uyu wa mbere itariki ya 14 z'uukwezi kwa cumi ni amakuru yarahagarariwe na prudenceengiyumva andi makuru yacu arakomeje ni kuvuga rwacu rwa internet bbci gahuza akdom com amakuru kri radiyo nejo umasankaya muramukir